nitwa Zaninka, navuye iwacu ndi muto kubera umuryango wanjye. Ngeze mu mujyi nihakana umuryango kubera ibikomere banteye. Muri icyo gihe bantera inda, umwana ndamubyara, kumurera binaniye ndamuta. Sinari nzi uburemere bw'ibyo nakoze, kuko nanjye nakiza ku buzima bwanjye. None ingaruka z'ibyo nakoze zingezeho nshaje. Nkora iki? Ku mwana wanjye Queen ankururiye ishyano. Gabi ni umuhungu wanjye nabyaye nkamuta. Ndi kurwana urugamba rwo gukundana kwe na Queen kuko ari mushiki we. Nkaho bidahagije, Queen azanye musaza wanjye ngo niwe bagiye kubana. Nahera he mvuga ko uyu Thomas ari musaza wanjye? Kandi ndinze nsaza bazi ko iwacu bose bapfuye. Aho kugira ngo abishywa babane, ndeba ndabirwanya nishaka mbura ubuzima. Yewe munde kure ngende pe kuko ndashaka guca no mu isoko. Oya twari tukiganira ariko urabona ibiganiro biryoshye ugashaka kugenda. Ndabizi uje hano ntago ajya ataha reka ngende. Bazi gusa ariko nawe chérie amasaha aramfashe reka njye ku kazi. Apaka nawe kuko ibyo nibikire wamaze kwambara arambwe ngo turi busohokane none uyize ugenda. Bampamagaye muri utunguranye chérie ariko ndagapfa none se rero ndatwitunganye ubagira ngo bigende bite. Ntabwo ntindayo. Namara turabasigaye. Oya ni ingaruka turajya. Ugende ukongera yambure njye kurya. Sofone kinacyo kibebeje. Kitetesha ko Queen ujye umenya ko wakuze. Data mutoto. Turamutegereza yego. Deka kabisa. Nigi cyao. Deka kabisa. Nyine ariko ntabwo ari kubeshya. Muye ikindi cya kabiri watubeshye ngo tugiye kujyana natwe dusiga ahantu twicare dufate icyo dushaka nuva mu kazi ukadusanga none ukaje kwambura ngo dusigare buragiye. Birafata umunota muke cyane. Cyangwa se niba mutari mu ngure tugende. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow. Yeah, it is a beautiful day for my queen. Wow. The queen of my heart. Yeah, you look gorgeous, huh? Wow. Give my heart. Please do it. Wow. Wow. Thank you so much. Wow. Yeah, happy birthday. Okay. You know, you can celebrate. Abandi twarasoje. Bro, shire na naga kokana ariko nakwitaho nago cyokano karanga. Siyose cyangwa nagusiye. Okay. Queen, wadufasha ukadupresenta abantu. Kuirakaje sho. Mwenyura ariko. It's your day, baby. It's your day. You have to be happy. Ora mukobwa mwita Fanny twarigana kabushi. Uyu yabita Alex. Nishti akanisha. Aho ntabwo tubishije neza ariko.
ni inshuti uriya yitwa Alex ni inshuti y'uyu iyo njye namubere kure Alex ni inshuti yawe oya uyu nguyu ni inshuti yanjye none rero yabaye inshuti yanjye ese uyu nguyu nta mazina agira nari nzi ko nzafata umwanya mwiza wo kubibabwira kubibaganiriza atari uyu nguyu ariko bibaye ngombwa nyine ko niba uyu munsi wo ibintu ntateganyije kuko nanjye ibibaye hano murabibona umukino kimwe uyu muhungu rero mureba hano ndamukunda nawe arankunda yewe duteganya ko iyi minsi iri imbere twanashinguruka uvuze ngo iki kwiye nyine duteganya ko mu minsi iri imbere twashinguruka ndabyanze ariko abana b'iki gihe ntabwo mugira umuco niko Alex ntabwo mugira umuco ibyo kubana na surprise bihuriye hehe wumva reka mbabwire ubukwe na anniversaire ni ibintu bibiri bitandukanye uyu munsi ni anniversaire ntabwo uyu munsi ari ukupresenta fiancé wawe ariko iyi privilege yo kubivuga ni privilege yo kubivuga aha ni iwanjye please ntabwo ushijambo iwanjye munini muserebure turye keke tunywe fanta turyoherwe niba ari ibyo kurya tunabirye ariko ibyo bindi ntabwo ari none do you understand me? Okay, Queen. Okay. Uyu mama wawe kugira ngo ufite kumwumva sibyo? Ibyo avuga ni ukuri. Surprise no presenta umusheri ndi ibintu bitandukanye. Gusa okay. Mbega tubashimire ko mwamuteguriye video ndetse mukaba muje no kumusha kwiserebura ni byiza. Usibye wenda ndashaka umwanya wo kuza kubikora by'umwihariko oya ndabyanze yewe ndabyanze reka nkubwire kukwira wahaguruka wajya mu kazi wagenda wagira gute ngenda ndabyanze Queen. Akoze ubundi uhangayikishije seka mbuvu wandi gahongera icyo ushaka urabona ishyano ritaguye koko urabona ishyano ritaguye wambara ukavugisha ukuri wambara urabibona ntabwo ubibona ese ko mbona wagira ngo niwe biriho kubona ibintu byose byaguhangayikishije uzi ko ntacyo bikubwiye udina mbabarira nkubwiza ukuri mbabarira rwose umbabarira nkuriho amagambo meza urabona ibi bintu mbivuze nabihera hehe koko ibaza ari nkawe biriho wabihera hehe ngende nisandare mvuza nibanga ndishyiranga sandare ndishyiranga maze nisame nasandare hanyuma urugo rwanjye dusenye ibaza umugabo wanjye cyambere cyo azi ko nta bavandimwe ngira icya kabiri ntabwo azi ko nabyaye ibintu byose nindangiza ngo bizane ko urashukana reka da ye ubu uzabye muri iki kinyoma kugeza ryari urabona ibibaye urabibonye rubanda nta n'ubwoba mugira cyo umva ndumiwe rubanda nta bwoba mugira uzi ko ari njye nahita mbivuga ariko ko mbona ahubwo uzanga uzi ko numva umute urabizi ko amabi yawe yose nyazi ndumva kuyabika mu mutima bigiye kunkomerera It's okay. aho ni mu ndebera bindi ese ubundi kubura ubu koko nakumenyeye iki nakumenyeye iki ko ndimo kwicuza icyatumye mbi inshuti yawe mana we warangije se kuvuga ntabwo ndasoza munandushije amagambo ndakwinginze ubuse ngabone no komeza uvuge ngiye nceceke
ndabizi ko atazi ko ufite umwana nako famiye ariko basi ndakwingize gerageza uzi ko wowe nta nicyo bikubwiye wasoje kuvuga dina wasoje mana yawe mboro ntega rero uzanankure ese wanteza amatwi ako nawe rero nzanakureka ni nkayo yose nushaka uzagenda ubivuga niba wandeka ese wandetse nkavuga vuga tega amatwi nkubwire uyu munsi ngiye niba ufite ibanga nawe urarizi turaziranye pe maze dina ko mbona wasaze utagiye kumera amababa nk'ubwo nuramuka uramutse usohoreye amabanga yanjye ukashyira no hanze wanyizwa n'iki ko kubera ko ushoboye kose ubuzima bwe bugahagarara kuri isi ya Nyagasani twumvikane rero niba uzi ko ndi inkoramutima yawe dina niba uzi ko ndi inkoramutima yawe mbabarira umbikira ibanga kandi uceceke njye urugamba n'urwanjye intambara n'izanjye ibyo byose ni biri ku mutwe wanjye windusha rero amarere none mwumve ko ngishije oya basi reka ceceka wifatanya n'ibibazo mfite ntega amatwi se dena uranyemerera ko ibintu byanjye utazabivuga umva ntabyo nzavuga ariko ndumva umutima wenda guturika njye kukubaza inshuro 3 dina ntabwo uzavamo ngo ntangire ibanga mana yanjye oya bitekerezeho niba uzi kunkunda bitekerezeho ntabwo nzabivuga ariko umutima wanjye uraremereye ni ukuri uzi ko numva narira ari ukubura uko ngira umva rero twumvikane njye ubu ntagiye no kwicuza impamvu nakundanye nawe ntagiye no kwicuza icyatumye tumenyana umva tubisoze reka duceceke hatagira n'utwumva ndakwisabye ufunge umunwa wawe nurangiza ufunge n'umutima wawe nurangiza ufunge n'umutwe wawe wibagirwe ko ibintu bizi dina no kumva ariko se oya akazana mana yanjye koko amakwiye ndagira ngo unsobanurire impamvu uhagaze ku biro by'umwana wanjye nsobanurira papa kwi ntabwo kwina agomba kubana n'uriya musore ntabwo mbyemeye ntabwo bishoboka ntabwo umwana wacu yarongorwa n'umutindi n'umukene w'umutindi udafite icyo yibitseho na gitoya ntibishoboka reka nkubwire kuri inshuro ntabwo bizashoboka umusore wa mbere urabumubuza sibyo ariko kuri Tomasi ho ntabwo bishoboka agomba kubana uriya mwana wacu n'umwana w'ikinege kandi simbisubiramo nanjye umva nkubwiza ukuri kugira ngo kwina abane n'uriya Tomasi kereka nizaba ndi umurambo ntafite ubwenge ntatekereza ngo niko nkubwiye kandi bisubiremo nabwo wumvise mbivuga mu rundi rurimi se kugira ngo byumve ariko mwakwiye niki kikuba mu mutwe niki kikuba mu mutwe uri muzima cyangwa papa kwi njyewe Zaninka ndi muzima n'ubuzima bwanjye bwose mfite ubwenge n'ubwenge bwanjye bwose kandi ndatunganye nta kibazo mfite muri iyi si ntibishoboka rero ikidashoboka ntigishoboka kuri Zaninka ikidashoboka ntigishoboka urabizi ndakubaha cyane ariko Tomasi na Queen ntibashaka kubana urifuza umugomeze gute arahari njye nzamubona nifuza mama Queen mbwiza ukuri ushaka umukwe umeze ute ushaka umukwe ufite ijuru ushaka umukwe ufite isi ushaka umukwe ufite inyanja ushaka umukwe umeze gute nshaka umukwe ufite icyogajuru kandi nzamubona yes cyako papa kwereka tuganira ubundi reka ncurubuke nawe ucurubuke twiganirire sibyo
ibintu byose Imana yaduhaye ubona blessing ubu n'imigisha dufite Papa Queen wifuza ko umwana wacu azasaba umunyu hano sinabuze wifuza ko umwana wacu azajya ko mu mazu y'ubukode Thomas afite iki Thomas ko Thomas yabaye Thomas hano urambye ngo wabere naramumubujije yes naramumubujije kandi nahagaze ku ijambo ryanjye n'uyu wa kabiri simushaka nihashaka azaza uwa gatatu uwa kane uwa gatanu uwa gatandatu uwa 10 umwana wacu ntabwo aragumirwa umwana wacu afite ubuzima bwiza ntacyo abuze umwana wacu ni mwiza yarize umwana wacu sindabona umukwe numva unyuze umutima wanjye kandi mbabara w'intera umutwe numva stress ibintu by'umutwe binzonze ihangano byakire rwose ariko uri gutabona ibyumba by'umwana wacu kinigi oya reka nkubwire ufite kwisubiraho nutisura uratuma ntekereza nabi uranyumva ntabwo ndimba jewe uzamenya kuri imbwa rero ari jewe mugabo urumva kuyamye kuri Queen umva mubwiza ukuri ariko si mujye kuri konzizi Queen namenye imbere yawe nta n'ikintu na kimwe wakora ngo umuntu urumva nta kintu wakora kabone n'ubwo wanyica si konzizi ikintu cy'ukuri nta kintu na kimwe wakora nushaka kunyice urumva nzapfa mfira ukuri kandi Queen ndamukunda nta n'ikintu na kimwe wakora ngo mbuze Queen urumva Queen ndamukunda nushaka umukunde ntabwo wananze kumukunda nonanze kumumenyaho urumva icyo wakora cyose nubwo wanyica napfa nzira ukuri kandi napfa nzira urukundo Queen ndamukunda ku rwego utanazi mama wanjye ntabwo nigize mubona arakaye kuri abengana kuri ntabwo nigize mubona arakaye ku buryo agira umujinya akabarekana n'imbere y'abantu kugira ngo ababwira n'abantu arakara ku buryo na papa atamwumva nawe n'ubwa mbere ngo narifashe nirinzi abakobwa benshi bari mu kigero cyanjye abenshi barabyaye abandi bataye ubusugi abandi byagenze bite ibyo byose narabyirinze kugira ngo nzamuheshe ishema mu hazaza kugira ngo azumve ko atewe ishema no kuba yarambyaye niba bigeze kugira ngo mwereka amahitamo yanjye yituye ibiri it's okay aho bigeze ubu ngubu ntabwo ndi kubyumva pe ndabizi twarakuranye twariganye mu gihe inshuti yawe ufite ndabizi ko uri umukobwa mwiza witonda ndabizi ko wanirinze ushobora guhangana nanjye umva wakoresha imbaraga z'amafaranga wakoresha imbaraga z'amatuza no guterura ibyuma birakureba ako Queen mukunda birenze uko utekereza kandi Queen amumenye imbere yawe icyo uzakora usukuri iwanjye ntacyo aho ndi hose usubira uvuze ntagukora mu aho ndi hose urumva ntagukora mu mwuka icyo wakora cyose nubwo napfa ariko napfa nzira ukuri kandi nzapfa nzira ukuri urumva kandi igihe cyose ukuri kuratsinda uzi impamvu naje kukwica hanze hari abashyitsi uye nushaka kunyice nta kibazo urumva iyi saha nta nubwo mazi urumva ariko ibyo aho ndi hose unkoresha icyo ushaka kandi mu maboko yawe urumva koko ubuze ko nahita nkwica wowe nta kibazo urazira Queen umva mubwiza ubwenge wamugabo mubwiza ukuri nushaka kunyice urumva Queen sinteze kumureka sinateze no kumwanga urumva ngo ni wowe Queen ndamukunda nushaka kumukunda cyangwa ureke Queen namukunze mbere yuko umukunda ikintu namenye witwande wambo urumva witwande uwo ndi wese nakujya kureba urumva utanza kugera nabi ndagiye umva ndagaruka nkurangiza ndi wa kibazo nubwo ndi wawe nushaka kunyice urumva ni wambo hasoni icyo nicyo cyose sha samuratisha imbaraga z'amafaranga no kugomatire n'ibyo urukundo rwarutsinda iteka ryose sha Queen we sha nshaka nzakuziye
buriya wowe humura bizashira reka twizere ko ari uko byamutunguye wenda ari uko bwari ubwa mbere nyine bikamutungura reka dutegereze turebe ko nyibuze byazahinduka sibyo ntabwo mbyumva pe ndi kwiyumvamo wagira ngo nsigaye nderwa na mukadata yego oya wagira ngo ntabwo ari mama wanjye wa wundi nzi uyu munsi wa none najyaga kuryama uko ndeba angana gutya akaza kunsomera ibitabo gusomera umwana w'imyaka 2 ese ubundi ni iki kintu gituma yanga ko akundana n'uriya muhungu ntabwo mbizi kugeza uyu munsi wa none ubwira gute simeze nk'isabuni iri mu mazi iri gushonga nta kintu na kimwe nzi ntabwo nzi biri kujya mbere na papa ndamubaza agaceceka nawe nta kintu kizima ari kumbwira reka nkubwire ikintu udagomba gukora ni uguhangana n'umubyeyi kuko abanyarwanda baravuze ngo akaburane kaboneke ni nyina w'umuntu wowe ho gucekinga impamvu ituma adashaka ko ukundana n'uriya muhungu ariko ntuhangane nawe kwe nta muntu rwose w'umukobwa w'umwari wahanganye na mama we icyo ntabwo nakigushimira ariko ze kwe apana guhangana n'umubyeyi wala aho ubuze ukuri ntuhangane nawe ahubwo reka nkubwira twesetse ngiye kubwira Thomas twishyingire uvuze ngiye kubwira Thomas twishyingire maze ndebe ko nabyo azabyanga kwi waririnze uririnda kugeza na n'ubu ngubu ikintu ukunda mu buzima bwawe ni ikanzu y'umweru n'ivara none ngo ubijugunye rero nanjye ntabwo nakishimira kubura umuhungu nkunda kubera ibyo ntabwo come on hey kandi uko niko bigiye kugenda nta kibazo nanone kandi ni wowe nanone muri urugo rwanjye uragenzwa n'iki murwaye ikaze ndakubaza uragenzwa n'iki twari tuje kubasura no kureba waroje kudusura no kureba Queen yego okay ndaje nta kibazo ndaje mukurebere murakoze cyane kandi turabashimiye nta kibazo reka nze mukurebere sawa twaba twicaye se twajyaga ko mukurebere namubwiye umva ndakubwira ngo n'ubwa mbere n'ubwa mbere nkubonye muri uru rugo ari sohokera mu rugo vuba sohokera mu nzu ntabwo mva ikinyarwanda wa musore we ntabwo wumva murakoze muziki gusa murampemukiye nakubwiye ko ntashaka abatindi mu rugo rwanjye ntabwo umwana wanjye azarongorwa nawe ufite iki mu buzima bwawe ugira indege ugira ubwato ugira helicopter igenda hejuru mu kirere ugira icyogajuru ndakubwiye ngo singushaka ibintu n'ibishaka ndafite ibintu byinshi uretse ko n'ibyo mfite wenda mutabizi ariko ndafite byinshi si impamvu yuko mwanya umukobwa wanyu uretse gato mukuzanire si umukobwa wanjye ushaka witeguye kuzashaka ibintu byose n'izo ndege byose n'ibyogajuru n'ubwato ariko urabyiteguye nuko mwanyise umutindi ariko sindi umutindi mu by'ukuri kandi ndizera yuko uko byagenda kose mwiteguye kuzarongora umukobwa wanyu mwabishaka mutabishaka ariko nzamurongora
uracyari aho ngaho uracyari aho ngaho mama please ibi ntabwo ari sawa ndabingiza mwihangane umva sohokera mu rugo mwihangane sohokera mu rugo mama mwihangane hamagare polisi oya mumbabarire vuga ko natewe oya reka ngende ndakubwiye ngo iyo sura yawe sinzongere kuyibona muri uru rugo ese warebye raranganya amaso hose nurangiza umbwira nagutembereza urebe no hejuru urebe umuryango wisukiriyemo wari mama mwagiye mwiyoroshya itonde gato winca mu ijambo hano ni iwanjye reba televiziyo dufite hariya uzamuka ujya mu byumba byose urebe pisine nkwereke pisine yego nkwereke byonyine no muri tiriwari y'akabati kanjye ndemera nkujyane mu cyumba cyanjye urebe amadolari abitsemo hanyuma wirebe nurangiza undebe unyitegereze nurangiza wirebe urebe ko wari ukwiriye kuza muri uyu muryango ntabwo ari mwe naje kureba mubwira umuhungu we biba ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubonye muri iki gipangu ariko ibigendanye n'umuryango n'uwanjye ntabwo muzi mama uri umutindi ni ibintu bigaragara umukire mba muzi nagiye kubona baruje ntabwo waje na moto yego moto se umuntu utunze moto muri uru rugo rwa Zaninka na papa Queen Sharif my husband na moto umva sohokera mu rugo ariko reka nkwereke ntabwo wanze gusohoka ikibazo ni uko mugendera ku mpamvu z'imiryango kandi imiryango ndashaka kubaka umuryango wanjye mushya njye n'umukobwa wanyu kandi ndibaza uzaba atari umuryango uciriritse nk'uko mubivuga kubera ko dufite amaboko n'ubwenge bwo gukora kugira ngo twiteze imbere wenda tuzagera ikirenge mu cyanyu ahubwo muzadushyigikira reka nze guha igisubizo ariko nzamurongora byanze bikunze ni ukuri nzamurongora kwenda mukunda muzabirebesha amaso yanyu wenda ntimuzabyishimira Baby, talk to me. When you know from there. What do you mean? Have a look. My clothes are wet. Where am Mama? What? Your mom. He poured the water to me. Why? She doesn't need me to be here. But you know I love you. I love you. No matter what. I love you. But baby. Umutima wanjye wose warawutwaye. Ibyo bankorera byose. Ntabwo mbyitaho. Basi reka mubwire. Wambaburiye ukantirinda. Amagambo y'amama agashira. Ndakwinginze. Look at me. Please. Mbabarira ntirinda wenda amagambo y'amama yashira. Ibi byose byareke. No, you see. Dushobora kubinyuza mu bundi buryo. But if I impregnate you. Mama wanjye ndamuzi. Ndamuzi kurusha uko umuzi. So please. Baransuzugura cyane. Ndabona ibyacu bitazashoboka. Ushobora kuba narakunze bidashoboka. Ndabivuga gutyo please ndakwinginze. I love you. I love you. I love you, babe. I love you. Ibireka ntahe banyirukanye. No, please just stay a moment. Please. Please. Babe, I love you. I love you from the bottom of my heart. Just stay. And I've chosen the road that I'm on. I've given you the heart that I have. As promised, you will be my cow.